kumwohereza muri marine ari nayo arimo ubu ngubu uvuga ngo ihangana ryabo nubwo 2014 2017 umwe yanga kungiriza undi tureke kugendera kwana cyane dore rero nkubwira oya ntago ari santima nta santima turi kugenderaho turi kuvuga fact abantu babanze bumve ko ibyo turi kuvuga ngo Jimmy Mulisa ngo na Rwasamanzi ngo ninde wari wungirije njye navuze ngo amakosa Axel ari kuri federation federation yagomba kubigira clear nta kuntu Rwasamanzi ari kwisanga yabigize clear ariko Rwasamanzi Jimmy Mulisa yihaye akazi none se Rwasamanzi yarakeye kugira ngo ari utegura seanse y'imyitozo ayohereze aje yizana zikwaje kuyikoresha no federation ubwo ntiyari yabigize clear Axel tuvugisha ukuri ubwo ntiyari yarabazanye ibaha akazi babwira ko ari abatoza bungirije ariko ntiyatekerezaga asa ubu ni federation cyane ministeri okay ministeri pe importe ariko ministeri buriya akenshi ntago ari ibahereza kubatoza bungirije ntabwo ari nabe inshingano ngo uyu wa mbere ngo uyu wa kabiri nekereza ko ibyita ariko ubundi muri papers zabo amakarifikasiyo yabo ameze gute ntuze ni nyine urebye muri experience ukarama lisansi Rwasamanzi ari hejuru Rwasamanzi na par experience yamutanze muri coaching aho ntabwo twaba tubizi Mulisa afite B aho rwose biratandukanye kuri qualification memo experience Rwasamanzi muri hejuru ngo rero impapuro ntabwo zidakora agakora experience icyo kandi yaje kungiriza icyo nge singifiteho ikibazo hari n'igihe umuntu Axel hari n'igihe umuntu wamwungiriza akurusha experience cyangwa akanakungiriza ibyo si cyo kibazo federation yagomba kugira clear nge nekereza ko federation ntigeze itekereza ko umutoza wa nationale yaba atazaba ahari wenda mu gihe runaka bakabata okay twebwe reka tubikore gutya uyu mutoza reka tumufate tumugire uwa mbere azaba ahari abo bazaba bungiriza ariko ntababwire ngo wowe uri uwa mbere wowe uri uwa kabiri ngo bibe biri clear babizi ko umwe ari uwa mbere undi ari uwa kabiri noneho babona umutoza adahari buri wese akipima buri wese akavuga ati njyewe ndi umutoza wungirije ninjye ugomba kuba ndi uwa mbere undi akanyungiriza Rwasamanzi akavuga ati mfite experience kurusha Jimmy Mulisa uko biri kose Jimmy Mulisa simwungiriza Jimmy Mulisa nawe akakubwira ati njyewe sinjya nemera abatoza baramfanaga nkina aba ni abantu b'abafana b'ejo bundi Jimmy Mulisa akakubwira ati nakinnye mu Rwanda nkina hanze y'u Rwanda narize kubarusha amashuri asanzwe nabaye hanze nakinnye mu makipe natojwe n'amazina nagiye muri za coupe d'Afrique aba bari kuri televiziyo mu Gatsata natoje apere mu shampiyona magaraye igihugu muri Kani nabaye muri za Champions League nakinnye na za Julius Berger kimwe cya kabiri cya CAF Winners Cup aba bafana neza federation uranteza abafana utari ku mundi bakwiye kuba bungirije abasiniya nkatwe mu myaka ni banamurutaga cyane utagira ngo Mulisa ni muto Mulisa rutabakarekeza nubwo bakiranye ni mukuru rero nkubwije ukuri realite ni imwe federation yateje aka kabazo gatumye Rwasamanzi yivumbura akagenda naho ibyo impamvu ze ariko ntibize kuba ikibazo ngewe ubu niho ndi kureba ubwo natangiye kwirebera mu gutangira gutegura match kuko navuga ko bino bintu bije mu gihe kitari cyiza kipe iri gutegura imikino ibiri kandi ikomeye reka umwuka ukomeze ube mwiza mu ikipe y'igihugu abaza kuza habe koca Mulisa habe koca Sostene bagerageze no gutravaya kuri psychology y'abakinnyi kuko ibi bintu babyasakuje biragenda bikagera no ku bakinnyi yabwo n'abayobozi muri rusange aba federation twamaze gato turacyaganira ku Mavubi gahunda ya uraje itubwire kugira muri Sudani ndetse tuvuge no kuri makipe yacu imikino umwohereza muri marine ari nayo arimo ubu ngubu uvuga ngo ihangana ryabo nubwo 2014 2017 umwe yanga kungiriza undi tureke kugendera kwana cyane dore rero nkubwira ntago ari santima nta santima turi kugenderaho turi kuvuga fact abantu babanze bumve ko ibyo turi kuvuga ngo Jimmy Mulisa ngo na Rwasamanzi ngo ninde wari wungirije njye navuze ngo amakosa Axel ari kuri federation yagomba kubigira clear nta kuntu Rwasamanzi ari kwisanga yabigize clear ariko Rwasamanzi Jimmy Mulisa yihaye akazi none se Rwasamanzi yarakeye kugira ngo ari utegura seanse y'imyitozo ayohereze aje yizana zikwaje kuyikoresha no federation ubwo ntiyari yabigize clear Axel tuvugisha ukuri ubwo ntiyari yarabazanye ibaha akazi babwira ko ari abatoza bungirije ariko ntiyatekerezaga asa ubu ni federation cyane ministeri okay
minisiteri pe importe ariko minisiteri buriya akenshi ntabwo ari ibahereza ku batoza bungirije nta nubwo ari nayo inshingano ngo uyu ni uwa mbere ngo uyu ni uwa kabiri ntekereza ko ibyita ariko bikora ubundi muri papers zabo amakarifikasiyo yabo ameze gute ntuze ni nyine urebye muri experience ukareba muri lisansi rwasamanza ari hejuru rwasamanza ari hejuru rwasamanza na par experience yamutanze muri coaching aho ntabwo twaba tubizi muri afite B aho rwose biratandukanye kuri qualification memo na experience rwasamanza muri hejuru ubwo rero impapuro ntabwo zidakora agakora experience icyo kandi yabona kongereza icyo ngiye singifiteho ikibazo hari n'igihe umuntu Axel hari n'igihe umuntu wamwongereza akurusha experience cyangwa akanakungiriza ibyo si cyo kibazo federasiyo yagomba kugira kiriya njye ntekereza ko federasiyo ntigeze itekereza wenda ko umutoza wa nationale yaba atazaba ahari wenda mu gihe runaka bakaba bati okay twebwe reka tubikore gutya uyu mutoza reka tumufate tumugire uwa mbere azaba ahari abo bazaba bungiriza ariko ntababwire ngo wowe uri uwa mbere wowe uri uwa kabiri ngo bibe biri kiriya babizi ko umwe ari uwa mbere undi ari uwa kabiri noneho babona umutoza adahari buri wese akipima buri wese akavuga ati njyewe ndi umutoza wungirije ninjye ugomba kuba ndi uwa mbere undi akanyungiriza rwasamanza akavuga ati mfite experience kurusha Jimmy Mulisa uko biri kose Jimmy Mulisa simwungiriza Jimmy Mulisa nawe akakubwira ati njyewe sinjya nemera abatoza baramfanaga nkina aba ni abantu b'abafana b'ejo bundi Jimmy Mulisa yakubwira ati nakinnye mu Rwanda nkina hanze y'u Rwanda narize kubarusha amashuri asanzwe nabaye hanze nakinnye mu makipe natojwe n'amazina nagiye muri za coupe d'Afrique aba bari kuri televiziyo mu Gatsata natoje APR Rwanda champion mpagarariye igihugu muri Kani nabaye muri za Champions League nakinnye na za Julius Berger kimwe cya kabiri cya CAF Winners Cup aba bafana neza federasiyo uranteza abafana utari ku bundi bakwiye kuba bungirije abasiniya nkatwe mu myaka nibanamurutaga cyane utagira ngo Mulisa ni muto Mulisa rutabakarekeza nubwo bakiranye ni mukuru rero nkubwije ukuri realite ni imwe federasiyo yateje aka kabazo gatumye rwasamanzi yivumbura akagenda naho iby'impamvu ze ariko ntibize kuba ikibazo ngewe ubu niho ndi kureba ubwo natangiye kwirebera mu gutangira gutegura match kuko navuga ko bino bintu bije mu gihe kitari cyiza ikipe iri gutegura imikino ibiri kandi ikomeye reka umwuka ukomeze ube mwiza mu ikipe y'igihugu abaza kuza habe koca Mulisa habe koca Sostene bagerageze no gutravaya kuri psychology y'abakinnyi kuko ibi bintu babyasakuje biragenda bikagera no ku bakinnyi yabwo n'abayobozi muri rusange aba federation n'abaminisiteri twamaze gato turacyaganira ku Mavubi gahunda ya uraje itubwire kugera muri Sudani ndetse tuvuge no kuri makipe yacu imikino umwereza muri Marine ari nayo arimo ubu ngubu uvuga ngo ihangana ryabo nubwo 2014 2017 umwe yanga kungiriza tureke kugendera rero kwana cyane rero nkubwira ntago ari santima nta santima turi kugenderaho turi kuvuga fact abantu babanze bumve ko ibyo turi kuvuga ngo Jimmy Mulisa ngo na Rwasamanzi ngo ninde wari wungirije njye navuze ngo amakosa Axel ari kuri federasiyo federasiyo yagomba kugira clear nta kuntu Rwasamanzi ari kwisanga yabigize clear ariko Rwasamanzi Jimmy Mulisa yihaye akazi none se Rwasamanzi yarakeye kugira ngo arutegura siyanse y'imyitozo ayohereze aje yizana ziko aje kuyikoresha no federasiyo ubwo ntiyari yabigize Excel tuvugisha ukuri ubwo yarabazanye ibaha akazi babwira ko ari abatoza bungirije ariko ntiyatekerezaga ko ni federasiyo cyane minisiteri okay minisiteri pe importe ariko minisiteri buriya akenshi ntabwo ari ibahereza ku batoza bungirije nta nubwo ari nayo inshingano ngo uyu ni uwa mbere ngo uyu ni uwa kabiri ntekereza ko ibyita bikora ariko ubundi muri papers zabo amakarifikasiyo yabo ameze gute ntuze ni nyine urebye muri experience ukareba muri lisansi rwasamanza ari hejuru rwasamanza ari hejuru rwasamanza na par experience yamutanze muri coaching aho ntabwo twaba tubizi Mulisa afite B aho rwose biratandukanye kuri qualification memo na experience rwasamanza muri hejuru ubwo rero impapuro ntabwo zidakora agakora experience icyo kandi yabona kongereza icyo ngiye singifiteho ikibazo hari n'igihe umuntu Axel hari n'igihe umuntu wamwongereza akurusha experience cyangwa akanakungiriza ibyo si cyo kibazo federasiyo yagomba kugira kiriya njye ntekereza ko federasiyo ntigeze itekereza wenda ko umutoza wa nationale yaba atazaba ahari wenda mu gihe runaka bakaba bati okay twebwe reka tubikore gutya uyu mutoza reka tumufate tumugire uwa mbere
azaba ahari abo bazaba bungiriza ariko ntababwire ngo wowe uri uwa mbere wowe uri uwa kabiri ngo bibe biri kiriya babizi ko umwe ari uwa mbere undi ari uwa kabiri noneho babona umutoza adahari buri wese akipima buri wese akavuga ati njyewe ndi umutoza